twarabatuwe amaboko hejuru duhimbaza Uwiteka. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya bakirisitu. Amen. Nkuko rero nababwiye kuko dufite umushyitsi hano mu rusengero rwacu, umushyitsi yahageze kuva mu Bufaransa. Amen. Mu muhamashyi menshi cyane. Rero nagira ngo mbwire korari uwemeye aze mu mwakire rwose neza naka karembo kanyu maze iminsi mwitoza kwa muririmbire nyine neza mu kinyabupfura. Simugaragaze ko bya bindi byanyu musanzwe mukora. Haleluya ariko. Amen. Nziza kabisa, harimo n'ibyana birenze natangiye kubibona. Natangira kuvuga ibintu by'abana. Birabyana kabisa. Urabona ko ntacyo bitwaye. Niba rura rwana rwambaye amadeshi, rura rwanda cyane nyine baririmbye ya. Rero pastor, uriya wadeshire ni wanjye. Ibyo ubwira byose ntabwo bicamo. Ariko jimenya ko waraciriritse uturuka muri korari itorero rubamo uragera ku rwego rwo kurya icyana bakiriye. Murakoze korari uwemeye yaze, murakoze cyane rwose mususurukije umushyitsi wacu guturuka mu Bufaransa. Pastor Kibwa urakoze cyane kudusura. Ubwo rero umwanya no wawe wo kwiyereka abakirisitu banje bari bagutegereje cyane rwose. Umwanya no wawe. Murakoze muraca murambabarira ikinyarwanda ndavuga gake cyane ariko naco ndaca ndagerageza. Haleluya ndaguswinye. Bira mugenzi wa turi icyuki. Nuko uri icyuki kabisa. Uri icyuki. Pastor wahaguruka nkagira icyo nakugezaho. Pastor urafite ibyana byataje. Shobondi ngo najyaga kuzina wowe ni icyana kikora ku kibuga cy'indege. Cyana narakirebye ndavuga ati imibare 7 ngomba kwicyura, ariko kubera yuko narinje mu butumwa bw'amahoro bwo kubasangiza ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. Ndagaswingingire muri abadaje. Amen. Ubwo pastor indege narayuriye, uzi kugenda abantu muri kumwe bazi ko muri kumwe ariko umutima wawe urahuvuye. Ibyo bintu biraryana ukumva biragukorosha. Ariko naboneye kiracyana cyamadeshire numvishe ncishe rumeza, ariko kiragira icyo kimbwira amateraniro narangira. Amena. Amena ndaguswinginge. Amen. Yirubwira mugenzi wati ai bwira mugenzi wati harasha. Amen. Amen. We musara utudirete bwira mugenzi wati harasha. Harasha cyuki cyane. Nibyo reka ngire ubutumwa nabagezaho. Okay. Ndabona ijambo nabateguriye atari ngombwa kurivugira hano. Mukanya mu cyumba cy'amasengesho kirinjirwamo n'abakobwa gusa, abasore murasigara hanze. Singo? Ingo. Yego, murakoze cyane. Mbwirira mugenzi wati ingo. Ingo maniga. Nagaswinyingire murakaze. Kabisa. Niwowe shaka mbora pinga. Bimeze biterata sister. Neza. Giruti ingo. Wowe mukanya ni wowe urabanza mwivuga butumwa. Wowe musore mukanya nasohoka. Bwira mugenzi wa turi icutisha.
mwongera turi icyuma noneho mukanya kumukubitira utuntu tw'utudensi muri Bibiliya byanditsemo mu murongo wa 2 Gabureyo nari nyibabwira ati kubitira mugenzi wa utuntu tw'utudensi umuzomingira utuntu nk'utwo umeruka mu Bushinwa Pastor yambwiye ati abanyarwanda ndabishimira cyane yamaye akantu kinashyo ko kubakubitira akantu kameze gatya kakubita gutya kakagaruka mukobwa nabonyemo hano shaka ahaguruke amvugira ati haleluya ye mukobwa w'amadeshira ahaguruka umbwira ati haleluya ongera uhaguruke ungwemo mbere yo kuvuga ati haleluya mbo bitewe n'iki cyane mbaye umugisha sha umugisha murakwere cyane cyane weho umugisha ndawuguhaye haguruka nawe twumve sha It was at this moment that Nathan knew. Bakubona nta kintu mubona mumwe. Uyu nguyu niwe. umugisha kabisa ndawuguhaye murakoze nagira ngo mbaho ubundi butumwa buvuye iwacu mu Bufaransa barambwira ati mbabwire je suis pourquoi je suis sobanura ati barabishimiye cyane ubwo nasabaga Pastor Mushi ko yahaguruka akagira icyo abacimiriraho kuko nabishimiye cyane Pastor Mushi Haleluya. Amen. Nimugire ikibazo cy'umupasiteri wacu nukunguka ateye abafaransa niko bameze mu buzima bwabo. Haleluya. Amen. Umushyitsi wacu mukuru mwamubonye. Nimugire ikibazo rero kuri bya bintu yagiye abakorera bagaragariza abyina aho bira abakristo bacu ubundi mu buzima bw'abafaransa nicyo kibaranga bakunda abakobwa kubi cyane. Nanjye ubwo merukayo igihe mwari mwaranumyeyo mu ruzinduko rwanjye nagezeyo mbona banzaniye umuzungukazi ndavuga ndetse ibintu biki banyarwanda ubwo nyine birantungura birancanga nyine ubwo ntabwo nari mbizi umukobwa naravuze nti ibintu rwose ntabwo mbimenyereye mu nyangande gusa nyine we yaje kora kari ibintu byabo atangira dore yafashe n'umugore uriya mugabo mbona uriya mugabo ararakaye ndavuga nti nyine ubwo arihangana gusa nyuma y'amateraniro turaza kugira uko tumuganiriza nyine wenda wasanga atazi umuco wacu mu Rwanda nyine nakundi. Haleluya. Amen. Murakoze cyane rero. Haleluya ndagaswe inkingi. Amen. Reka tubanze tumuhe akaruko nyine aruhuke mu kanya aragaruka ibyo birasenge Pastor. Ibyo birasenge. Araryoshye cyane. Ugizangwe cyicira. Wa Kristo amatura aba nuzayamarira. Muraka kukunywa kacu. Akanga kabakita mwenge urwunge n'akanyarwanda ariko oya from France akana mu Rwanda nabo waduteguriye ewana akangaka urakanywa ugasinzira amateraniro ukayatanga neza cyane ufite stamina akura mu pasiteri mwana ashobora kuba afite ubwenge afite ibintu ijambo ry'Imana ry'ubundi riraryoshye mwana nanjye n'ubwa mbere mbonye umupasiteri umeze kuriya ahubwo akanakumira ashobora kuba afite ubwamba ateye umupasiteri si ameze nk'umupasiteri wadusuye afite ibikabyo arakeza mu rusengero kinagize isoni uriya ntuzajya udusuye rwose nuko mumukunda ariko nawe uriya mupasiteri abonye ari sawa umupasiteri uzohobera mu rusengero ntabwo ameze nk'umupasiteri wadusuye uriya muntu afite imyuka mibi ahubwo kabisa Shange yankozeho numva amavuta ari kunzamukaho ntabwo mwabyumva. Amen. Ndagira ngo rero dusezere pasiteri wacu asubire mu Bufaransa mwana ko bwije agera hara ku muhanda nyine arebe ko yabona umunyonza akamugeza ku kibuga cy'indege. Haleluya ariko. Amen. Rero dufatanyije mwafasha gusezera pasiteri wacu ubwo agataha munamuhani ntashe nyine akadusuhuriza abazungu bagenzi bacu. Haleluya. Amen. Ubwo rero korari nyine ijambo ni ryanyuma haguruke mu musezere. Twagera korari. La musique. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen.
Yesu yamaye umugati yama n'ibishimbo haleluya amen Yesu yamaye ibishimbo yama n'ibigati atubusherawe haleluya amen haleluya amen haleluya amen haleluya amen haleluya amen haleluya amen